Igitabo cy'ibyahishuwe Apocalypse Revelation ni igitabo gikomeye kandi cyuzuyemo amabanga menshi. Ni igitabo cya nyuma cya Bibiliya cyanditswe na Yohana cyangwa intumwa Yohana igihe yari mu kirwa cya Patimo. Yacyanditse nyuma yo kubona ibyahishuwe n'Imana mu iyerekwa. Mu ncamake, ibyahishuwe bivuga ku ntambara y'umwuka hagati y'Imana na Satani, kikavugwamo ibizaba mu minsi y'imperuka, imibabaro n'ibigeragezo bizaza, kugaruka kwa Yesu Kristo, urubanza rwa nyuma, ijuru n'isi nshya. Ibimenyetso kandi bikomeye muri iki gitabo. Iki gitabo gikomeza kivugwamo inzandiko z'amatorero, ibimenyetso 7, impanda 7, inzabya 7, inyamaswa, umubare 666, umugore n'ikirura, intambara ya Harmagedoni, kugaruka kwa Kristo, Yerusalemu nshya n'ibindi. None intego y'iki gitabo ni iyihe? Nubwo hari ibiteye ubwoba muri iki gitabo kandi byinshi, intego nyamukuru si ugutera abantu ubwoba. Intego nyamukuru y'iki gitabo ni uguhumuriza abizera, kubereka ko Imana izatsinda burundu, kubwira abantu kwitegura no gukomera mu kwizera. Igitabo cy'ibyahishuwe kirimo amagambo y'ibimenyetso, symbols. Ntabwo byose bifatwa uko byanditse ijambo ku rindi, niyo mpamvu kugisobanura bisaba kwitonda. None se mwifuza ko twazahera kuki mu byahishuwe tubisobanura cyangwa tubivugaho? Twazahera ku mubare 666, twazahera ku nyamaswa, twazahera ku matorero 7 cyangwa iminsi y'imperuka? Mubanze mumbwire muri comment. Ariko ubundi iki gitabo cyanditswe nande? Cyanditswe ryari? Intego yacyo ni iyihe? Abashakashatsi benshi bemeranyije ko cyanditswe ahagana mu mwaka wa 995 nyuma ya Kristo. Hakaba hari ku ngoma y'umwami w'Abaroma witwaga Domisiyani. Icyo gihe abakristo baratotezwaga cyane. Kwemera ko Kristo ari umwami byafatwaga nko kwigomeka ku bwami bwa Roma bwose. Ni muri urwo rugendo rw'itotezwa Yohana yari yarajyanwe ku kirwa Patimo cyangwa Patmos, aho yavuze ati, njyewe ubwanjye nari ndi ku kirwa cyitwa Patimo kubera ijambo ry'Imana, kuvuga kubera gutotezwa. Hari abandi bantu bavuga ko cyanditswe mbere yaho, wenda kikaba cyaranditswe nko muri 68 hagati no muri 70. Aho hakaba hari ku ngoma ya Nero. Ariko igitekerezo cyemerwa cyane ni icyuko iki gitabo cyaba cyaranditswe mu myaka ya za 90. Uwacyanditse rero yivugira ubwe ko ari Yohana. Biba mu gitabo cy'ibyahishuwe igice 1 umurongo wa 1, ibyahishuwe nanone igice 1 umurongo wa 4, ibyahishuwe nanone igice 1 umurongo wa 9. Yohana akomeza kwivuga ko ari we wacyanditse. Abakristo ba mbere bo bemeraga ko ari intumwa Yohana, umwe mu bigishwa 12 ba Yesu, wa wundi wanditse ubutumwa bwa Yohana, ni ukuvuga amabaruwa iya mbere n'iya kabiri ya Yohana. Nubwo hari maka ku bashakashatsi, imyandikire itandukanye y'ubutumwa bwa Yohana, Kiliziya cyangwa itorero rya mbere byakomeje kwemera ko ari we wacyanditse. Intego y'iki gitabo, ibyahishuwe, ntabwo ari igitabo cyanditswe ngo gitere abantu ubwoba, ahubwo cyari igitabo cyo guhumuriza no gukomeza abakristo bari mu bihe bikomeye by'itotezwa. Imana ibabwira ati, mukomere, nzatsinda cyangwa se ndatsinda. Intego ya kabiri y'iki gitabo cy'ibyahishuwe ni ukwerekana ko Yesu Kristo ari umwami w'ukuri. Nubwo Roma yigaragazaga nk'ifite imbaraga zose, ibyahishuwe byerekana ko Kristo ari umwami w'abami. Intego ya gatatu ni ukuburira abari mu byaha. Ubundi inzandiko 7 z'amatorero
zagaragazaga intege nke zabo zibahamagarira kwihana. Intego ya kane y'iki gitabo ni ukwerekana iherezo ry'amateka y'isi, intambara ya nyuma, gutsindwa kwa Satani, urubanza rwa nyuma, ijuru rishya ndetse n'isi nshya. Iki ni igitabo rwose cyuzuye ibyiringiro kurusha uko benshi cyane babitekereza. Ubundi byahishuwe ni igitabo cy'imvugo y'ibimenyetso, apocalyptic literature. Iyo uvuga inyamaswa cyangwa se impanda cyangwa inzabya, ntago byanze bikunze ari ibintu bifatika biba bisobanuye ibyo nyine bivuzwe. Bikunze guhagararira ku butegetsi, intambara, ibihano by'Imana cyangwa ibihe bikomeye. Hari uburyo bune rero bw'ingenzi bwo kugisobanura. Uburyo bwa mbere, babwita preterist mu ndimi z'amahanga. Bishatse kuvuga ko byinshi byasohoye mu kinyejana cya mbere kuri Roma. Icya kabiri, icyo bita historist, amateka yose y'itorero kuva kera kugeza ku mperuka. Icya gatatu ni futurist, byinshi bisobanuye ku minsi izaza mu gihe kiri imbere. Icya kane, symbolist cyangwa symbolist idealist. Uru ni urugero rw'intambara ihoraho hagati y'icyiza n'ikibi. Ukuri ni uko mu buryo bwose bufite aho buhuriye n'ubundi, ariko ubutumwa bukuru ntibuhinduka. Imana iraganje, ikibi kizatsindwa, abakomeza kwizera bazagororerwa. Ikindi, hagiye kubaho ijuru rishya n'isi nshya. Ni igitabo gisoza Bibiliya mu buryo butanga ibyiringiro, aho ivuga iti dore ndaza vuba. Ese wowe iki gitabo ugifata ute? Ugifata nk'igitabo kigutera ubwoba? Ugifata nk'igitabo se kiguha ibyiringiro? Cyangwa nujya ugisoma? Duhurire muri comment tuvugishe ukuri.